wacu begera imbere gitari abanza mutwakirire neza ariko shabanza umuzuru mwa bereka pesa birendewe amashimwe shine mundu ati mugereje wacu byate ndi gitori rwose ati hagarari wacu twa tukwakiye omukajana bonye kayambara amango ruyu kanje omukajana bonye ndabuni akasi akasi we akasi bere bitamanyire akasi akasi we akasi bere bitamanyire Banyamuryango ba Tegekimana Serime mu minsi yashize umusore wacu Victoire yateranyije umuryango nageze muri uru rwego tubanza kumukureba ko akuze twaramugerageje rero tumutegeka gutereka ubwanwa ko nibukora tuzamumugeni yaramuteretse bamaze gukura ati murabona ko nateretse ubwanwa nawe mubi ati murabona ko uyu mugeni koko tumurebye dusanga Victoire ko yakuye umugeni muri uyu muryango baje kuntoranya muri uyu muryango rero Hategekimana Serime barabwira ati umusaza we genda ujye hari I Nyanza udushakire ujye kusabira Victoire umugeni nageze urugendo rurerure kugenda twambuka Nyungwe turanaharara kugira ngo umugeni w'I Nyanza so gupfa kumuzana gusa twaravuze ibyo mwaduhaye nk'umuryango tubigezayo tuhageze baratwakira baduha ibyo kurya n'ibyo kunywa uyu munsi rero nyakuba murekeze umuryango mwantumye nkaba nazanye Victoire na madamu nibarengere bagegere mbere ku muryango urazenguruka hose ugenda ubasuhuza ubereka ko namuzanye urangije umuziki kabisa n'amashyi menshi agenda musuhuza urazenguruka hose umuryango ubereka umuryango ko wamuzanye fasha ubereka umuryango ndagira ngo niba narashoje ubutumwa mu mpembe cyangwa niba mwumva ya munkubiti murakoze murakagira Imana ubwo twatanye nko twisobanuye nko byageze ahubwo uri intwari ndagira ngo umwana ujyanira mu nzu n'umuntu wawe ashake ikibi rwose cyiza tuguhete tuzi yuko ubundi ni wowe utanye gutuma abageni utaha ubundi ariko uyu munsi turakuze kuko warakoze cyane ndetse ibindi cyiza Murakoze. Hano ku mazi
tukwaki ahubwo buriya kubera ko ari imbere twashyizeho ibintu byose ufungura namwegira fungura ubundi ugube neza wishime igihe nikigera utuje uruhutse watubwira ikigenzura kuzura kara ha rukanye abanyenyanza bakavuga bati se izindi mino none ngo koki nururimi rwo hakurya y'amazi muri Kongo ndagira ngo duherere uyu musaza ijambo atubwire ikimugenza kuko twabaza kumwakira muri aho yewe baganiriza ni twa kwizina rya Kashinze ni Imani Manuel ngabantuye kwijwi hano mu muryango kwa Gahenga yego abaturutse kwijwi baje babasanga ngo murakabaho mugire iteka ni n'igihe cyose Imana ishimwe cyane twashimye ibi birori dushimye umuhungu wacu ko ataduhemukiye akaba yaritwaye neza akaba tugaragarije urukundo rwiza umubano mwiza imyitwarire y'umwana azayihorane none tukaba dushima twebwe abaturutse kwijwi iki gitaramo iki kirori imana ibahe imigisha itarangira kandi turi kumwe abaturutse kwijwi namwe mwese twabasuhuje kandi turi kumwe mu mahoro y'imana imana ishimwe murakoze cyane miriya muraho miriya muraho nagabanura ubugingo n'impagarike abinyanza bambwiye bati nugera mu kinyiga batubwiye ruti muragahorana imana muhorana amahoro ibyona n'ibyonona nenza kubahanika cyane nyamuna mumbwire nururuke singere kure kandi buryo umugabo yabonye undarenze cyangwa serenge waramuvuna turaha ngaha rero nk'umuryango baturutse mayaga ya Nyanza tugendereye umuryango wa Nserime mugari nimuza kubona nkunda kureba nkahindukira bagira ngo bumwese mwese bitegere nakunze uruhanga rwanyu mumeze neza rwose murayaga niko muvande nahanga hano ubwo numvise akazuba ariko banza akavura n'ubundi ejo bundi kari kaguye n'izuba ryo mugisha ryibushe no kugira ngo inzuki zihuve rero iyo imirya ariko birenze ibyo noneho igahana n'abageni mu mikurire yacu no mu muco wacu wa Kinyarwanda dusangiye mu buzima atari ndinda mwana ya babandi bo mu muhanda bavuga ngo rero abana bararizwe barakura bari bari muri ndinda mubyeyi ariko ubu ngubu ho bigeze birasa n'ibiringaniye ariko hazakurikiraho na ndinda yewe mwana ariko ntabwo wabwira utazi umuryango rero wa Ildefonsi twagira ngo dusabe umusangiza aduhagurukirize adusabire abahagarariye umuryango wa Nserime bigirijuru baze hamwe ndagira ngo John barengere barengere imbere iyi Nyanza abasuhuza onsi n'umudamu we nabo bigira hejuru nabo batera agatambwe bazahangana hanyuma mpite mvuga ikiri nyamukuru cyatugenzaga nabo bigire hafi ahangaha uko mureba aba bantu bose
n'umuryango mugari ntabwo tukivuga ngo n'umuryango wa Nserimengo n'umuryango wa Ridefonse n'umuryango mugari baje rero umuryango waturutse ku mayaga kugira ngo baze kuramutsa bamwana baramukanye cyo rero nagira ngo uyu mutwazi w'ibikoresho bya kizungu abaherugari yafurengana na se yone niwe anserimetre uyu munsi atangiye gushyingiza abana rero n'abandi basigaye ese yamusigiye inkoni y'ubutware ati mwana wanjye aho ntari uzabuhari kandi urabona ko byone bihagaze umuco tuyisangiza dufata wa Kongo tukabateranya n'u Rwanda nagira ngo n'ubundi bababyeyi bavuye muri Kongo n'ubundi nabo barengere nabo begere imbere banamenyane nabo nibegere imbere basange bariya bahobere n'abariya kugira ngo byose bigendere rimwe murekeza bisubiza icyarimwe genda ubanze yego uriya musaza ageze ikibazo abonye wagiye gusuza ari umukwe we ubu yabaye anserimu uyu munsi humura ageze ku mukwe navuga ati muri Kongo ntibyemewe ariko ihangano bikora turabikwemereye gusuhuza ubu nta anserime asuhuza kuri mama bati mama ati bayi rero nageze gushya ati bayi nageze mu bakongomani ati iby'inyanza bayi iby'ibayi nyanza bayi rwose nje kwirira injanga n'amafi n'indugu iby'inyama by'iwanyu ndabihaze murakomeza mwegere imbere yego ariko y'amavuta mwayabonye se ntabwo umuntu kandi arasebuka mu kumoshya yego kuko uzongera umuhobere nyawe yego nyawe ariko umusenga icyanwa avuga ati ati mama wanjye rwose ati mukuru wanjye ni papa wawe ubu nta serime nta serime y'umuhobere uvuga ati serime uraho turaho serime komera urengera imbere wa muziki uremewe agera imbere ati yego ariko ibirori byiza umuntu yakongera agasubiramo nuko dushaje umuntu yakongera agasubiramo nuko dushaje aramusuhuza mu gikongomani amubwira ati wagereye kuno aramusuhuza mu mashyi rwose umukecuru ati ndamubonye mbona basa yanze kumurekura bafatira mufatiye ifoto kabisa neza umukobwa w'inyanza ati ndamubona amatwi arumva amashyi arumva kugira ngo iyi foto izabe nziza mukamera neza bishyiremo neza bamujya bambara bave mu ifoto kugira ngo ujya gupfa yego uwo ni umukazana yego di ikinyarwanda aracyumva urihangana umubwire igikeya tutagusuhuje ati turakwakiriye mu mafoto mpande turakwakiriye amashyi menshi amashyi nazanye kwa rukura mukanya no kumenyana mu muco wacu bita kubyina guja igitaramo kirimikije reka nshakabogi aho nza kumva nguwe neza gusumba uko nguwe neza uko ndaza kugusaba kugira ngo nze gusohoza ubutumwa ku buryo bwawe n'usohoza ubutumwa bwawe murakoze murakagira imana yego intumwa turutse muri Kongo rebyanjira intumwa turutse i Nyanza muri Defonse kugira ngo nubwo ari akongomani mwenye ko umuco tuwuhuje kuko turaturanye yangira yaje kugira ngo kuramukanya n'umuryango na ba mwana wacu niyo bari kujya ngo turamutse turabashimira ino kugira ngo ijambo rikuru ni ukubashimira mwese twaje tubagana tubakeneyeho amaboko tubakeneyeho abageni kuko ni uko ntibitubiza natwe amagambo kuko tubane
kiona kaba mbai Aishipa na mukono Kibokwa nukika kipa japoli yeti Nama ya mani Nina inanda ya Alafasu Alakida Kende waya wabana Sabe
Ndagirango bajya mu ryango rwose nkuko mubireba muri ubu bukwe bwacu murabona ko byageze neza ntekereza ko gutanga amashyi n'impundu biremewe hano mu bukwe bwa Victor uyu munsi abagomba kunezerwa baranezerwa murabona ko ndafite morale cyane ubwo umuntu nk'uyu nguyu ntabwo wabuvamo iyo ukuri umuntu ubukwe nyine ukubona anezerewe nawe urushaho kunezerwa Imana ishimwe reka rero duhe abasaza babiri baje ku ijambo turabanza umusaza avuye muri Congo tumuha umwanya w'ijambo agira icyo atubwira niba anejejwe n'ibirori byiza twageze kuri uyu munsi niba arataha niba ararara ni uburenganzira bwe ariko ndareba tumwongere ijambo agira ikintu yavuga mu gitaramo cy'inkera nk'iki notama uwaturutse ku ijwi nashubibigeje umuryango umuryango gwe mwagahenga gwasenga go ku ijwi umuryango wagahenga waturutse ku ijwi twahimba ikaze n'impundu kumva umunsi wa none wo kuyumva urusiku rwa zene ibyo mukoze byiza ebimwakorere binja wo ku rusiku rwa zene emwagahenga selimi enyanya Enyanya Aba kongomani musha busimire wa busimire embulu bwa baravuze ngo mureke tubashimire abana b'Imana abado hayi mugeni tubahaye impundu n'amashime cyane abaturutse kwiye kandi muhaguruke tubashimire muhagaze muragahora mubaho muri ho babyeyi beza kuko muduhaye umushyitsi kandi uzatubyarira umuryango imani bafashe mugende mubyare muheke muhinde muzaduhe n'abantu ku munsi wa none twebwe abaturutse muri Congo n'abaturutse n'abari mu Rwanda tubanje gushimira abo mu Rwanda ukuntu mwatwakiri imani zabafashe murakoze cyane musaza ati rwose abantu bavuye muri Congo dushimiye abantu baduhaye umugeni b'Inyanza ngo baduhaye umugeni mwiza uzabyara abazungu komeza nuko mana bavuga ngo ntacyo tutagushima ariko ikirushijeho mubyare muheke ubyare nahungu nakobwa abahungu bacu mwashyiriye ku munsi wa none mujye imbere tubari inyuma kandi turi kumwe murakoze hari abantu bamwishe ngo muzabyare mama na papa burya bari bavuze abahungu n'abakobwa aho guhanga abahungu n'abakobwa murakoze cyane reka duhe umwanya w'ijambo namwe turacyakomeza kubashimira turagira ngo dutuze twumve n'abandi dutuze twumve n'abandi bashinga nayo turacyakomeza gushima kandi buriya ngo akari ku mutima agasesekara ku munsi ibyo aribyo byose ibyo aribyo byose byishimo dufite
ziragaragarira buri umwe wese. Abana bacu rero Victoire na Denise nabo ibyishimo turabona ko ari byose. Umuryango twagendereye mugari wa Serme namwe twishimye ni ukuri Uwiteka Imana abanezerewe. Mwatwakiriye neza, twaguwe neza, ariko ikiryamo nk'iki ngiki burya baravuga ngo kikurwa n'umwana uzi ubwenge. Ariko kandi uko natangiye mbabwira nti burya umugabo n'usohoza ubutumwa uzinduka n'uzindukuruka. Twagira ngo rero tubasabe mutwemereye ababyeyi kandi inshuti mu kanya gato muze kuduha utukoni twacu, hanyuma tugiye gusohoza ubutumwa kuvuga ibyiza twabonye inaha mu Kinyaga, umunezero mufite, ndetse kandi twitegura ko imvura igwa ari isubira. Murakoze. Umuryango wa udukunze wo muri Kudimbi Kongo abiye byanjira ndagushimiye. Umuryango waturutse I Nyanza turabashimiye. Mu by'ukuri ikintu cya mbere gihatuye umunsi wose ni urukundo n'ibyishimo. Twarabakunze, muradukunda, muri rusange byose cyongeyeho turakunda. Ubu ndabona muri mu Kinyaga kuko ni mu Kinyaga ariko umunsi wose turiho witwa Muramba. Bose urare nta kibazo gihari kuko uhafite urukundo, uhafite abantu, uhafite inshuti n'abavandimwe ngira ngo abantu bari bose bakutegereje. Utakubera inshuti arakubera umuvandimwe, utakubera inshuti arakubera umuzima. Wewe ntiwishishe urare utagende n'ejo kuko Imana yaduhaye amahoro. Turabashimiye rero nongeye umuryango wa Serme wishimye wanezerewe namwe ndabishimye. Ariko zongeye umuco wacu hano I Muramba nta muntu ukigendera hanze mwe ntabwo uri umukobwa ubyiye ariko umubyeyi w'umushyitsi ubwo uragera mu nzu wagamba ati ntabwo nageze ahantu nzose imanza ubwo iyo tugere mu nzu tuganire n'ibindi tubivuge ubundi dusenge Imana ariko si ukubasezerera. Abandikira isanga yenda hari ikibazo imodoka ifite ese
Fungo hano funga we mwami Yesu turagushimiye kubyubuntu ugira turagushimiye kuko wabonye uko duteranira hangaha mu rugo rwacu watuzanye turi abanyamuryango hagiyemo n'undi muryango mushya tukaba tubaye umuryango umwe niyo mpamvu tugushimiye kuko uduteranije kuwa ku munsi wa none kandi tukaba tubaye bamwe bamwe bari kure n'abandi bari kure ariko none duhujije imitima kandi tuhujije ubumwe ku bw'abana bacu ngaba mbigushimiye icyo gitumye mana nkwereka bene data bagiye gusubira ruguru iyo ngiyo iyo baturutse natwe tugiye kwambuka amazi n'abangaba basigaye muri urugo hangaha twese tukaba bamwe icyo nasaba nuko waherekeza batwebwe abagiye kuva hangaha n'abasigara muri uru rugo usigarane hamwe nabo umugisha wawe nube kuri twese kugira ngo ejo tuzongere duterane turi bamwe turi bazima tongere dushimire izina ryawe ndagushimiye mwami kuko bene data badushingiye ku munsi wa none bagiye gusubira imuhira reka noneho bongere babyare bongere bororoke ejo n'ejo bundi bazongere baduhe umugeni atari nibyo natwe ejo tuzabahe umugeni nguko baduhaye ku munsi wa none gendane hamwe nabo nasi turi busigare w'umuryango wa gahenga n'inshuti cyo tuzongere tuburane ikindi gihe kiri ngiki mu birori ngiri ngibi twageze ku munsi wa none mushimwe mana kuko uri mana ifite imitsi kandi ishobora byose kandi tuzi yuko byose tutari gushobore
wowe uza tushoboza gushimiye gukora imana uraherekeza bene bacu nabari hangaha barasigara amahoro nabari bwambuka amazi nabo barasigara amahoro kandi ngabambisa byo munsi rwa Yesu amen turabashimiye imana baherekeze cyo tuzongere kubonane tuzongera kandi twishimye Peace out.